Umva baraje. Wambaye kandi ko ari harehare ko ntaho uri. Guheke waje gutega imodoka itagiraga amapine. Wanganyumvira ni ukuri. Urugendo rwo kwihana. Baraje. Anicara hano. Umva sha bubu, dore ngaba ari abaraje, dore ngaba ari. Umva, twifate neza, twifate neza nk'abasitari. Wamubonye bigoma? Sha n'ibigoma dufite n'imirisho. Reba na rwa ruzuru. Do ni inyumbisi sha bateye neza ewe ndaka. Dore 400 sha. Reba cya cyana cya bigoma. Ndikumva ari guhumura y'igikoma. Umva rero, biriya byana rwa tubwiriza ubusa. Itabi. Hari ukuntu Byari ndetse bitaga igikamba. Oya, hari ukuntu batekaga igikoma cy'amarongo bakavanga n'itazi, bagashyira mu rumogi. Uzi ukuntu N'umunyu kiryoha? bagushyiraga. Uzi ukuntu kiryoha? Nanjye ndi kumva kiri guhumura. Yaga data. Umva urabijya. Mana yanjye. Ako se, Ndajya nambaye ubusa, ndajya ndakuramo izi myenda sigo. Uriya mwana, umuntu mukuru niwe ujya agacana, wowe ujya. Oya, oya, none ntubona abakuru barasigira abatoya? Zana nigireyo, subirayo, subirayo, subirayo. Ariko kubera ikindi nawe ngeze hano none. Wa mwana we, warekuza. Turakigwanira. Warekuza. Turakigwana ntonda arekuza. Ngahe katugenda ako ntiwongere gusoba mu buriri sigo. Nuko se wowe ntiwasobyemo? Oya mwa, ubivuze bari kumva mwa. Bande? Uzi ko twagize muri Wibagiye kuntu wanyayeho. Tube tubyihore ibyo turabivuga ariko uzi gusura. Dore baraje. Dore ngaba ari abarasha. Umva mushikano karade batakaga cya cyana cya magana. Karade kaje. Ahubwo se turabakiza iki? Mwaramutse nako mwiriwe. Muraho shamu. Murakaza neza Wabonetse murasha. nkakira bigoma. Gusa nanjye nakira 400. Nanjye na bigoma we. Yego sha. Bigo. Bigoma we. Muze tubicaze. Muzi tubakiza ikidobora cy'inka sha. Wasanga mufashe kuyu murisho. Oya. Muzi tuya tubakiza ikidobora cy'inka sha. Oya si. Umva. Oya. Bigoma sha. Nagira ngo mbyire we bigoma. Ayimenye. Kandebe. Utwoya turimo data. Zikari bya nyabyo. Twisubirira baradukubise. Oya muze twicare da. Oya ngwino nkwereke ngwino. Ariko pa irangutiya waraye. Haguruka wongere aho bakicara. Umva sha, mwicara mwangegeramo. Bigo. Icara, icara wangegera. Oya, muze mwicare sha. Ya ntebe yindiri. Uretse nyishake ndaje. Gishaka wangegeramo. Umva rero bigoma. Pari ukuntu ngize. Ahubwo intebe yanjye ikaba ishaje. Umva. Bigoma icara icara. Umva sha 400. Icara aho ngaho nawe. Nushaka ugarama aho ngaho ntacyo utwaye. Umva rero bangegera. Yego. Pareba ukuntu ngize. Babashitsi dore ngaba baje. Genda we bigoma. Urugendo wumve bubu. Babashitsi dore ngaba baje rero. Okay, uryamye aho ngaho kugira tubakire neza. Mbe 400 ashaka gukandagiraho kugira nyine nuko kugira ngo bigende neza. Nka gutya. Ubundi ni umukire. Okay. Ko ndi kubona bazanye agacuma keza mwa. Bazanye agacuma keza. Nta kintu kirimo ra. Pa nturi kureba ukuntu ngize. Intozi zantondagiye mwa. 400. Intozi zantondagiye we. Umva rero 400, uyu ni umwana wanjye. Muvana ubwo amatafari wanjye cucu. Urareba ukuntu kiri Umwana kumuvuna. wawe. Ariko muzane tubakire ako gakapu. Reka tubakire, Muzane tubakire. Ariko pa Tubashyize mu nzu kugira ngo Canyoko none se shaka gapapaswe mene karendagiye. Ingura cya bigoma. Umese urugendo rwagenze rutese. Rwagenze neza mwa, utwoya mwaturi. Twe duherukana disi kera we. Uzi yuko. Uracanya mu buriri. Oya nsigaye. Ntabwo nyine Banyaga mu buriri. Turi kurubona rungana guca. Amanagaye. 400 umwana wawe. Ariko pa ntawe iraba se wayineyemo cagiye. Oya se. Ndaguha umurimo mwana icece. Zimu didi. Bazane ya modoka twaguze ejo bundi. Wayibonye ya modoka yacu. Bigodo. Iyi ni imodoka. Ibyo ni ibyanje. Amafaranga ari agiye. Bubu sha. Umva. Umva rero nk'ubu nyine tuze mivune nta kumena umutwe. Dore twagize Wamubwira. Ese mwaka umutari kotsa ibigori ngo Pa, muzane wansabira tujye. akagenda. Banza urabe ino modoka. Umva wansabira Iyi modoka twayiguze ejo bundi. Nja kubura nyonga mu muhanda banyukira. Naje 400 naje kubara nyonga mu muhanda. Tuyo turakokereza n'ibigo. 400 ugaruke mu kanya. Ameganiza bigoma. Umva rero. Umva rero bubu. Umva sha. Genda ushigikiraga amashiga meza. Washamenye ko twabonye abashitsi wabonye ikoneshe. Nko mukora mukoreza mu mihirimbi. Amakuru se. Ye. Nge wanyu bari kumva se. Ubonye uruta uri kubona atangana nka siko sha. Pa wajuri. Aho ko ingofero yanje iri. Ukona twabonye. Cya kintu cya 400 wasanga kitayijanye. Ja kumena ziriya nkari washize muri kariya kadobo. Turabakiriza. Bigoma. Twapangana cyane ikugoga nyine biriya ntubyite. Nase amakuru y'iminsi ra. Pa wareka nk'aba nicaye. 400 naragarutse. 400 sha. Ryagare ryapfuye do ryapfuye. Ryagare ryapfuye. Mwagisha watu uje kurigura. Yanze kugenda. Umva siko mugurira igare ntagira vuba. Igare rya papa ragitse. Mwagisha. Twarafata. Ariko pa Nyina na bene wabo kurigura. Igare rya papa. Muceceke twumvikane. Twabasuye. Tuguhaye amagambo burahomvagura aho ngaho. Ziba. Panga pa cya gikapu cye cy'imigori kiri. Babashitse ntabo. Reba ingegera. Bazanye ibigori. Twabagemura ariko nta no kudutekera. Kanje kurebye ibigori. Pangeza na cya kigori mbe ndiriye. Uretse umva rero. Dore mbonye bazanye ibigori rero. Bazanye ibigori. Ibigori bifite n'amabenge. Uri kumva nyine banza wumve. Wowe tuje turumvikana nyine. Garagaza ikinyabupfura siko nakubwiye. Gira ufate bya bigori ubyotse. Maze uzanemo kimwe bazanye nk'agapani. Uzanemo ikigori kimwe tukibagabanye. Ubazanire no kuri za nkari ziri muri ka kadobo. Ukumva? Noneho ibisigaye tubibika turabirya batashe. Ahubwo seka nkubwire. Ziriya nkari nto twazigurisha muri make makera. Oya barazinywa. Tuzibahe se? Barazinywa kugira ngo bagende bahaze. Twandaje. Gira Iyi vuba. modoka si yawe se? Yibika Reka menye iparitse. yibika cyane. Reka menye iparitse. Cyane kitayijana. Mbese wansomya papa yanze kunsomya aho twanyuze hose yanze. Yanze. Somya ni kamwe gusa. Isi wanze kumusomya. Ingo mwa. Dore no gusinze. Wasanga utamuye urugendo rurarusha. Ni inzoga nyinshi yanyweye dore igicuma cyose Afite n'ibida binini twabibonye. Igicuma cyose yakimaze wenyine. None ukwanika imivunde kurinde. Wamvuye iruhande ngiye nagusomya. Umva sha komera sha. Umva babuji we. Va tume dore cya bigoma kirapfuye. Itiro afite itiro. Wasanga uri gusinzira cyane. Baje kunjyamisha. Uwo mwatetse. Ajyame ku musarane kabwera mu nzu si mu nzu yandi warayubatse. Arashonje ashaka kurya uwo mwatetse. Zana indiga kijyame. Muzaniye icyayi ntagarangwa isoma ku cyayi. Zazana ni nwara sha. Oya uretse tumanza abashitsi Oya abashitsi si baranduta ari se nabo mukuru ni. Ndagatora mama. Iyi ni mukaru. Icyo gikoma si kiryoshe. Iyi ni mukaru nabonye. Ni Oya huko ni icamata. Kaninywera iyi ni mukaru. Oya ntari mukaru. Mbese pa kuko ufite cinci wampa. Ndagaswigirigiri. Oya ibyo babyitaga amakanya mwangegera. Ni amakanya n'ubwenge. Cyo ubundi bajaga baragira nka guce zana ngwere. Bajaga barafatisha nka guce bagacomekamo bagatabatamira. Imbuga ndagaswigirigiri. Uziko ari amazi mwa. Niyo mpamvu bitari kuhaza. Ibigori byanjye ndabisubizaho n'agatora mama. Niyo mpamvu bitari kuhaza. Ni nagize ni makaroni asizaga kukanya. Nusi ibigori go murabyisubanye. Ro papa Mbwira uri kumva ko batangiye kugira muri turagira nka guce duto twika ninda. No score ujya ku score ujya ku babyita gucoma wakenuwe. Ubu urabacomeshaho nkingi batajana ibigori wanjye. Funga neza rero. Oh shit, oh shit. Ashiramo n'ingufuri. No. Ibigori se turaziba karindagira. Njye kumubyirongeye kuja kuri wese urukumva ku musarani. Nindangiza ndetse nsharo karakayira gahingutse mu nzu. Yambwa yawe yagiyemo. Uraje urumva amaraso gari gutaruka. Iyi pa nta kibazo. Iyo se ni umusarani guri. Umva rero 400 sha. Dore cyaswe kigiye. Tagiye kunya. Nagikubitira mu masarane cyangwa nimba nagisabye amabyi. Umva. Uyanganyumvira. Umva nta cyo mbere cyangwa ntegereza na kababuje. Ndamukubitira mu masarane sha. Mpereza ibyana nabahaye. Wangegerawe. Nisaga amazi. Mpuze bangegera ni icyayi cy'amata. Ntago ari amazi, ntago ari amazi. Sujombagamo ifoki kaza. Bimeze nk'ibirayi. Gufatika. Huh?